Mba nirebera akamatch. The same scoreline victory against Everton. Something will have to give today. The Gunners are unbeaten in their last 14 matches against Leeds United. The Yorkshire side have never won at the Emirates Stadium. The omens are very much in Arsenal's favour. Arsenal against Leeds United. Marseille twarabatsinze kweli. Let's take a look at the team news. Starting with the Gunners, there's a full debut for summer signing Noni Madueke. He's in for Gabriel Martinelli. Jurrien Timber also starts as Ben White is not fit. Martin Odegaard makes his 200th Gunners appearance, and 15-year-old Max Eita. Dowman is named amongst the substitutes. As for Leeds United, Ethan Ampadu is out injured and is replaced by Ilya Gruev. Apart from that, Daniel Farke names an unchanged side. Arsenal's first fixture of the Premier League season here at the Emirates. Leeds get us underway. Arsenal have a fine record against Leeds. Never lost to them here at the Emirates. Unbeaten in the last 14 against them. Oh. Perez using his physique to use the full width of the Emirates pitch. Nice switch to Saka. Odegaard is opening up for Martin Odegaard. Wide. Ufite the near vi. post. Meze neza. Saka. A nice first touch. Still Saka. Pulls it back. Uje kundera wowe uje kundera. Fiore loves to get forward. Goes down. Uri kureba iki? Kureba agapira. Uri kureba? Umupira. Uri kureba umupira? None uri kuwubona? Ukuri kuje wabwira? Mbwira bukeye. Nari ndi kureba umupira. Uvuga nk'umuntu nareze kandi nahaye discipline. Umuntu w'umugabo wo kwicara imbere ya televiziyo nuko uri kureba umupira. Kuri televiziyo ni iy'abana bato. N'imyaka ufite. Ariko tuyifite hano ari jye mutoya. Tuzayigurisha. Sinayizaniye wowe. Nayizaniye abana Abana. batoyi bawe. Reka nanjye imbere yawe ndi umwana. Umwana ni wowe. Wowe Bananiwe gushaka. Bari guki abo ni bande bari gukina? Arsenal. Arsenal ni iyahe? Ni ikipe yo mu Bwongereza. Ikipe yo mu Bwongereza. Iriya yindi Ni Leeds. ni Leeds. ri Ah, wambuye wambuye. Ngo iki? Ngwa! Ni Leeds. Subiramo ngo ngwa! Mpaya nkubaza. Ngo ngwa! Ngo ngwa! Sawa fyo. Narakubyaye ngo ngwa! Mbwira. Bariya ni bande bariko barakina? Bariya Ni Arsenal. abo bandi. Ni Leeds. Lydia. Leeds. Leeds. Aho. Kubera iki bambaye kuriya? Ni ninjye ubambika. Ngo ndakubazaga uri umwana mu rugo. Ndakubaza Ngo. ngo Mungu wangu. Ngo abana bubu ngo narakubyaye ngo mfyi. Urambwira ngo ubundi ko wajya kumbyara nabigizemo uruhare. Hari uruhare nabigizemo ngiye kumbyara kwa. Yaba byakorana bagusubizayo. Mbwira bariya Nari sinari kwemera. Kubera iki Arsenal yambaye amakabutura y'umweru? Niko. Ni ninjye ubambika. Tuvugishwe ninjye ubambika. Bambara amakabutura kugira ngo batere akabumbu neza. Kubera iki batambara ibimono? Ibibuno birebire. Amatreni. Siyo kwa uzi kera twebwe iwacu. Kera twambara nta muhungu ungana nk'uku kwayo yambara ikabutura. Bariya bari mu kazi. Bari mu kazi. Vuga ureba hasi. Sinakubujije kuvuga kundeba amaso. Bari mu kazi. Kuri telefone. Okay, umwana muto ari gukina muri ya match afite ingahe? Afite imyaka 15. Cumi ni? N'itanu. 15. Ufite ingahe? Njyewe? Mm. Serious? Ndakubajije. Urambaza ibintu uzi. We? Ndakubaza ibyo nzi. Iyo ni inyishu y'umuntu ufite indero nareze. Ndakubajije ngo ufite imyaka ingahe? Mfite 25. Uriya mwana uri kureba ari gukina muri Arsenal afite ingahe? 15. 15. Nawe ese bakwita gute hano mu ikaritsiye? Hano muri karitsiye? Mm. Bozi bozi. Bozi bozi. Bozi bozi. Bozi bozi. Umaze iki? Undi mwana afite imyaka 16 ari gukina hariya akabumbu. Nanjye ndi kuririmba. Uri kuririmba. Ese amanota yaraje? Amata ko nabonye kuri televiziyo berekana ko amata yaje, amata warayerekanye? Amanota yarasohotse. Yarasohotse. Ayawe ko ntarayabona? Umwigisha aracyayafite. Kubera iki? Waragwanye? Oya. Warasinze? Ngo ni uko mfana Arsenal nawe agafana Man U. Uri mu Arsenal nawe agafana Man U. Man U. Kandi ejo ntitwarabatsinze, tubatsinda ibizami bitarasohoka. Arahita avuga ati ayawe. Ahita abigwatira rero. Nta kibazo. Ubwira umuhungu w'igipfu. Uzi ko kera twebwe kandi impamvu ikibitsi zibitera urakizi, ni ukuntu umusore mwiga aha hanze aha mukiga mukavana metero 3 mukamushyize mu ishuri. Twe kera Baratsinda. Ceceka nkubwire. Batsinze, batsinda nagutsindagirwa mu ntuze. Umva, twe kera, tegera. Bamwita Timba. Tegera nkubwire. Twe kera twiga dutekera impamba, urabona? Inyama nini. Impamba. N'ibiki intama. Numvise abana bubu ibiryo bagutekera ubwira uje ku ishuri. Mwajyaga ku ishuri n'ibiryo? N'amaguru n'ibiryo ku mugongo, kubera ko hari kure. Namwe muriye mu rugo mukagenda muriye. Twava hano n'ibirometero nka 800 n'amaguru. Duvuga twavuga saa 9 tugiye saa 9 yaba ari départ, tugiye saa 9 za nijoro kugira ngo tugere ku ishuri saa 1 za mu gatondo. Kandi aho ugenda urarya ibyo watekeye, ibyo nyoko yagutekereye. Nicyo gituma ngo twakuze dufite vuga ubwenge. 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 Abandi mwese mutujujubana. Twe ntabwo dufite. Ntabwo mugira ubwenge bwo kuva hano ugasohoka hano hanze ukagenda na Ese bisi. mwe mwajyaga ku ishuri, mukajya ku ishuri wabonye umwana mutoya? Aho nyuma ya mutoya kandi uramubonye ariko arakora ibintu, nawe uri aho ngaho urumogi rwakwisha gusa. Kwanza muze wankuroza. Ngo mfiti, urasubiye ngo mfiti, ngo mfiti. Abana b'ubu ngo muko nasubiza ababyeyi ngo mfiti. Wansanga ndi kurebera match yanjye, uri gutuma ntayireba. Nguwo umwana muto nakubwira, umubonye? Urabona iyo ni penalty. Uzi n'ikindi? Iyo ni penalty. Televiziyo ngiye kuyigurisha, televiziyo ngiye kuyigurisha. Pole pole vie, pole pole. Uyu munsi wanyoye urumogi, wanyoye urumogi? Oya. Wanyoye urumogi? Ntawe nkuru. Wanyoye urumogi? Sawa, naho nkubwira ukuntu twe na nyoko Wakabonye. Twe na nyoko, tegera. We Twava hano mwakoze iki? tukiga ahantu ibirometero 800. Mwarajyana? Ukava hano ukagenda nka Bangladesh n'amaguru. Mwarajyanaga na mama? Nta ndege zari bwabe. Tuza telefone. Ko mwari mugabo. Tuza telefone hano, tuza telefone, telefone umuntu. Yanjye? Ya. Wahamagaje iyawe. Nibutse ko ari umuntu meraniye amadeni. Unamagana n'amadeni kuri telefone y'iwanjye. Ugira ibyawe. Ntari buyifate. Ugira ibyawe wowe. Iki nimero yanjye ntabwo ayizi. Abana bubu, ugira ibyawe, narakubyaye, ugira ibyawe byose. Amita Vitka. Okay, iyi nzu ubamo ni iyawe? Iyacu. Ibiryo ni ibyawe? Ibiryo urya ni ibyawe? Ni wowe wabihaje? Si ubawe. Mpize telefone. Uramagana umuntu nimero yanjye ntayafite, ntabwo ari bugufate. Mbese undi ni wowe ushaka kumwishyura se? Ninde ufite ideni ry'undi? Ibyo ni ibibazo by'umwana uhabaza umubyeyi. Dushaka gufasha tureke twabikora. Bozi bozi. Bozi, bozi. Urananiye, urananiye. Ukomeze urebe izo match zawe, ukomeze izo match zawe. Uyamwita Timba. Timba nawe, timba nawe, izo ukomeze uzirebe, ubwenge buzashira. Uyu ntabwo wabuze. Buzashira, buzashira. Uri kwanga gufata ibintu byawe kandi nta byawe bibaho, ni ibyanje. Iyo nakubyara wari gutunga iyo telefone? Mbwira, wari gutunga iyo telefone? Uri kuvukira ahandi. Kwande? Ku wundi mupapa uwo ari we wese. Okay, haguruka ugende, haguruka ugende. Niyo ntabwo mfite si Haguruka wowe. umupapa nyine ugendeyo. Ni wowe nyine mupapa ubu ngubu. Kandi uvuze ngo wari kuvukira hano. Niyo kuwumva ubu ngubu ni wawe. Rero mu gihe umubyeyi akwatse ikintu, uze umenya ko byose ari ibyiwe, nta byawe bibaho utarava hano muri iyi nzu. Wabyumvise? Haguruka hano ugende. Match iri kurangira. Nta match ushobora kureba hano, nta manota uranzanira, n'amanota uzazana ndabizi harimo Arsenal gusa. Haguruka ugende, haguruka ugende. Nirebera match yanjye. Haguruka ugende, abana bubu. Sawa. Sawa nyine, kandi ubwira nyoko ko ibintu byo kunda birambi, ibintu byo kuzorara match abana bakina hano urusha imyaka abana bubu. Ngo fyi, ngo fyo, nkabwira ngo fyo, ngo ntize telefone, ngo fyo, waramubyara inzu sigwiwe, amatara ntariho, amazi yoga yo atarisha. Ngo fyi. Barafyina, barafyina, barasama.